basohoje ikaze cyane nanone kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane bakunzi banjye mwese aho muherereye, mwe mudahwema kunyereka ko mushyigikiye, mwe mukunda ibyo nkora, mushimishwa nabyo. Mwese ndabashimira kandi cyane mbikuye ku mutima, ndabakunda cyane. Imana ibahe umugisha. Abashyashya kwicana ya Birakoreka, ikaze cyane nanone. Uyu munsi ndagira ngo tuganire kuri iki kintu. Hari ikintu nkunze kubabwiraho ariko nkasa n'uca ku ruhande, ndetse ku byinshi murabizi. Iki kintu cy'abagabo b'ijoro ntabwo ari rimwe nkivuzeho, si kabiri, si gatatu. Impamvu nkivugaho ni uko ari ikintu kibi cyane kuri bamwe, gishobora kuvamo n'urupfu igihe ushatse nk'umukobwa washyingiwe abagabo b'ijoro. Iyo uri umusore ugashakana n'uyu mukobwa, tuvuge wenda udasenga cyangwa se ugasenga ukageraho ukarangara, biriya bidayimoni bamushyingiye hari ubwo bishobora kugufuhira kugeza ubwo bijyana kwica. Ntabwo wenda ari ijana ku ijana, ariko bibaho. Icya mbere ni uko nk'umukobwa ubwo aba yarangije kuba umugore, iyo yashyingiwe akaba yabanaga na biriya bintu ari umukobwa, ari bwo buzima bwe nyine. Rimwe na rimwe ubundi nk'aba ngaba iyo byabibasiye cyane, byabigaruriye, bashaka kugira ngo berekane ko bashatse, cyangwa se ari nk'izindi gahunda zitandukanye bashobora gukora bafite umuryango, batakora badafite umuryango. Akenshi ntabwo ari uko aba afite amarangamutima y'umugabo, oya, kuko aba yararangije gushyingirwa. Kandi biriya bintu biramwigarurira kugeza ubwo agatima ko gutekereza umugabo bikamutwara. Nibaze namwe ko mvuze inti agatima, umutima wo ku bagabo ntawe ashobora kugira. Kimwe n'abasore, abasore nabo babashyingira biriya bidayimoni by'ijoro, abagore b'ijoro bikabigarurira kugeza ubwo ushobora kubona umusore afite imyaka myinshi atarashaka kandi nta kintu na kimwe yabuze. Abakunzi arabagira pe, na benshi baramurwanira, ariko agatima ko gushaka bikaba ikibazo. Iyo agize gutya rero agashaka, ashobora kugera mu rugo noneho bya bintu bikaba byafuhira uwo bashakanye, bikaba byamwica. Bino bintu rero bisaba gusenga, gusenga, gusenga. Kuko nubwo usenga bikagenda, bishobora kugenda akanya gato noneho wakongera ukagwa bikagaruka. Iyo bigarutse rero biza bifite ubukana kuruta mbere, kuko barabitandukanije n'umuntu wabyo. Aha rero ni ukusaba Uwiteka akatubera amaso, umuntu yatangira anacika intege akongera akazamuka, akongera agashyuha pana gukonja. Burya ibintu by'Imana cyangwa gusenga nta gukonja cyangwa ngo bakazuyaze, oya. Iyo wakonje nyine babivuyemo, iyo uri akazuyaze ubu bigendamo gakeya. Hanyuma rero ugasenga bya bindi byo gusenga, bino bintu birashira. Ikindi nababwiye ibintu byinshi cyane ushobora kwifashisha mu izo videwo birimo pisi, ngo mwango mbisubiremo muri iyi ngiyi, ahubwo nari ngiye kubasobanurira ukuntu bigenda. Na videwo nateguye ejo ukuri ukurikiranye uko ari eshatu, ushobora gukoresha biriya bikagufasha, no hasi zirimo zitandukanye. Hanyuma rero nanone ikindi icyo nizere ko gisobanutse, iyo ushatse bene uyu musore washyingiwe bano bagore b'ijoro, ugashaka umukobwa washyingiwe abagabo b'ijoro, hari ubwo bishobora kubaho ko biriya bintu bamushyingiye bishobora kukwica. Impamvu uvuze ngo bishobora ni uko umuntu usenga ahangana nabyo bikageraho bikagenda akamusengera. Ariko kandi nanone ni uko ushobora kugira ibyago, yuko mushobora kugira ibyo mukora n'uwo mugore wawe cyangwa n'uwo mugabo wawe bikakwimukiramo, ugasanga utabaye
utaberewe maso n'Uwiteka ngo nawe ushyireho akawe usenga ushyizeho umwete ugatangira kugwa. Iyo utangiye kugwa rero ni handi ushobora kujya wenda mu ngeso mbi utigeze ugira. Bino bintu ni bibi cyane, bigica mu buryo butandukanye. Ushobora kwica ku mubiri, ushobora kwica mu mwuka, cyangwa se ibintu kanakwica ukavaho. Ikindi rero ari nacyo gikomeye, ari njye njya mbabwira nti uramutse ugiye nko kugura ikaramu, hari botiki uyiguraho yayiranguye ku ruganda ruzikora. Ni ukuvuga ngo ya botiki ifite agaciro, ariko agaciro kanini cyane gafitwe na rwa ruganda, kuko niruhagarara gukora amakaramu, ntabwo ya botike izabona aho irangurira. N'ibi bintu rero byo kurogwa, ushize nigeze kubibabwiraho, ndababwira nti uramutse ukorana n'umuntu ukazamurwa mu ntera akakugirira ishyari akakuroga, ushobora kwirogora ugakira vuba kuruta umuntu wakuroze ibintu by'iwabo by'indani mu muryango. Hari abantu batunga ibitindigasani ku buryo bashobora nko guha ikintu bakuyemo ibyo bintu byabo kugira ngo uzivuzukire, bikagorana, ukazarinda ubupfana. Uretse Imana yonyine iyo mu ijuru ishobora kugukiza, ukazarinda ubupfana. Rero niyo mpamvu ntanzura urugero rw'ikaramu. Murumva uburozi uhawe n'umuntu bukuye mu bitindigasani bya kera byabo byo mu muryango, ntabwo wabwivuza ngo bukire vuba cyangwa se bukire. Harimo n'uburozi burya butarutwa, hari uburozi budakira bwica, ari ibintu bizwi. Ukaba bazi ko kanaka aramutse agukoreje uravuga uti nakarabye nyine ubwo byarangiye. Ntabwo uriya muntu ashobora gukira nk'uko umuntu w'umunyeshyari wenda umuntu mukorana ashobora kukuroga yakugiriye ishyari. Oya, we ashobora wenda kugenda nko gutora utuntu turi aho ngaho akaba aratuguhaye wenda two mu biryo, cyangwa se kwa kundi bakaba guhuhereye utuntu, cyangwa se akaba gusize icyangiro. Uko uzirugoza cyangwa se uko uzivura icyangiro ntabwo bishobora guhura n'umuntu bahaye ibintu byo mu bitindigasani bakanabimushyingira, cyangwa se nibyo byose bakabimuterereza ariko bivuye kuri bya bintu. Ni ukuvuga ngo niyo yakivuza kimwe kirakira ikintu kikaguma, mbese bihora ari urushumi. Rero ni kimwe no gushaka umukobwa, aba bakobwa batambaho ibitambo, ni ukuvuga ngo baba bafite ibintu by'ibitindigasani muri bo, bashaka ko baba bakobwa bazabisigaramo, ni nk'umurage baba babahaye. Ugasanga ni wa mukobwa niwe uza kubikorera ibi n'ibi, ni uza kugira gutya. Iyo amaze wenda nko gusobanukarira akabimenya, wenda akaba yajya nko mu gakiza, byanze bikunze birarakara birumvikana. Iyo rero ushakanye n'uyu mukobwa byaramurakariye, kuko urumva baba baramutanzeho igitambo, ahangaha aba yarakiriye Yesu umwami n'umukiza, noneho akabivamo agasenga Imana ikamukiza. Iyo rero ugize ingorane uwo mugore ukamushaka agasa n'unyerera gato agasubira mu byaha, byanze bikunze birakwica. Kimwe n'uko ushobora gushakana nawe yaba asenga yaba adasenga, warangiza kubana nawe ibi bintu bikaba byakwica. Akantu gato cyane cyangwa se agakosa gato wakora, bino bintu biri muri uyu mukobwa bikaba byakwica. Ahangaha bitandukanye n'abagabo b'ijoro cyangwa n'abagore b'ijoro, kuko bino byo ni ibintu biba ari byo by'indani byabo. Ni ukuvuga ngo rero bifuhira umuntu ugiye kubana n'uwo mukobwa cyangwa se n'uwo musore. Ubwo rero byiza kujya gushaka, nyamuneka habayeho gusenga, habayeho gusenga, kandi kwa gusenga kutavangirwa kw'abahanuzi bose siko bahanura iby'ukuri,
senga imana ikagukora ku maso undi imana ikaguhitiramo imana ifite abageni imana ifite abasore pano umuntu mubana ukaba wakicwa na bya bindi yego umuntu yicwa n'urwo imana yamugeneye ariko kandi no gusenga imana ikaba yabikuraho bibaho cyane mwakoze kubana nanjye kunze ibyo magezaho kora subscribe like na comment sharing no kubandi ndabakunda cyane imana ibarinde.